ni radiyo ijwi rya rubanda. Iki ni igice cya 8 ari nacyo cya nyuma cy'ikiganiro radiyo ijwi rya rubanda yagiranye na bwana Richard Ringweneza Kayumba. Hanyuma se inama irarangiye, wavuyemo, basohoye itangazo, nawe usohora irindi uvuga uti ibi bintu sibyo. Kuki wagombye kugira kwandika iryo rindi? Kuki uticecekeye ko nubundi byo mwari mwarabikoranye mu mabanga yanyu, nta bandi wari warabwiye, nta koranyambaga wakoresheje uvuga uti dore umushinga mfite, dore uko ndi gutekereza, nyaboneka ababyemera gutyo nimubwira amashyaka yanyu tubikore? Ntabwo narabikoze. Wabikoze ute? Umushinga kuri social media zose birahari, no kuri website. Hanyuma kujya gusenya ibintu bimaze kubakwa kandi wumva ari byo washakaga, ibyo bya dialogue wakomeje kurwana nabyo, none birabaye ukavuga uti ibi bintu si byo. Urumva noneho atari ukuvuga ngo ubwo atari ngiye ubiyobora cyangwa ubwo batanshyize mu mwanya w'icyubahiro muri iyo nama, noneho nabyo nibisenyuke. Oya, sinigeze ndwanira umwanya w'icyubahiro, nta nubwo nagombaga kwitoza, uranyumva, baramutse habaye amatora. Ariko icyo nashakaga, nifuzaga ko dialogue koko ikorwa kandi gaha amahirwe abandi bose muri iyo nama. Abari barimo bose bari barimo abanyarwanda se. Icyo twagombaga gukora ni ukugenda tugerageza kugera ku bice by'abanyarwanda bose bagahagararirwa. Urabyumva, hari abantu b'imirimbanyi bakora ku giti cyabo, bakoresha imbaraga n'ubushobozi bafite. Umuntu ari umuntu ku giti cye, inkangi. Hari n'abandi bana nk'aba Kagwigwi ndamukunda, hari abandi benshi. Urabyumva, ngenda mbona ndavuga ariko se hari n'abandi witwa Kayumba Kamisi, hari n'abandi. Ntabwo abantu bose kuki bose bagomba gutumirwa? Hari n'abandi bantu b'abahanga, kuko numva ko dialogue dialogue y'abanyarwanda ntabwo ari amashyaka gusa, ni y'abanyarwanda bose bafite ibitekerezo bizima bishobora kudufasha kubona igisubizo. Kandi abanyarwanda ntabwo abayobozi bacu b'u Rwanda bejo tugomba kubakura muri iyo societe yose. Ibyo ngibyo byo umuntu yabyibazaho, wenda mwazabyiga cyangwa abandi bazabyiga, kuvuga ngo uzajogora abanyarwanda bafite ibitekerezo bizima n'abadafite ibitekerezo bizima, noneho abafite ibitekerezo bizima ubajogora bari bubyana ngo ngaho nyaboneka reka dukore dialogue. Iryo vangura uzarishobora? Unyumvise nabi, rivangura niwo bizanye. Ni ivangura nyine, kuko niba umuntu ari ku giti cye akora ku giti cye gusa, kubera ko hari ahantu atangira ibitekerezo abamwumva bakumva ari byiza, ntibivuga ko abandi batabitanze bo ari abantu batagira ibitekerezo muri dialogue. Nicyo gituma niba bahisemo bati turafata abantu bafite imiryango, bafite abo basanzwe bakorana, bafite ishyaka, tuvuge niba bavuga ishyaka, icyo gihe uwahisemo kugenda ku giti cye ntabwo abarimo, kandi iyo ngiyo aba ari critère igaragara. Ikibi ni ukubikora nta critère igaragara. Aho kuvuga ngo nibazane Kagwigwi cyangwa undi witwa Seruvumba cyangwa undi ngo babaza ngo bayahiswemo iki, ngo nuko agira ibitekerezo byiza. None se icyo gihe bakubaza kugira ibitekerezo byiza bipimwa nande? Wahura n'ikibazo cyo kuvangura. Navuze abatanga ibitekerezo bishobora kudufasha. Nibyo sesa, ibitekerezo bishobora kudufasha nibyo bitekerezo byiza. Ibipimwa nande? Giye navuze guhamagara abanyarwanda bose bafite capability yo kuba bakontribuwa muri iyo nama. Wahamagara abantu 1000 ngo mugize dukora inama, cyangwa 5,000 cyangwa 10, haje 30 se, watumiye 10 hakaza 30, wavuga ngo mwebwe ngo mushobora kuba mugira ibitekerezo biri hasi y'ibyaba ngaba? Ese wahera kuri diplome? Wahera ku mashuri yize? Wahera ku mubare w'ibitabo yanditse? Wahera ibyo ngibyo? Iyo ushatse gushyiraho critère
niba uvuze uti kiriteri ni uko umuntu aba ari mu ishyaka cyangwa se ni uko umuntu aba afite umuryango cyangwa iyo aba ari kiriteri kirere naho kuvuga ngo hari utanga ibitekerezo bizima ariko ntafite aho abarizwa mu ishyaka, ntafite abantu babifatanya etc. iyo bishobora gutera komplikasiyo ziruta izabaye. Iyo ni opinion yanjye ariko ntabwo twazanywe no kudiskita opinion. Ntabwo turi butinde kuri ibyo. Iyo ni nawe nyine ariko cyo uko wambaza impamvu nge napinze ngo nukubera ko nari nashatse ko ntari imbirimo. Niyo mpamvu watanze waravuze ngo kubera yuko banyibye umushinga wanjye ngo ari ngewe wabiharaniye n'ibiki byose ngo uti ntabwo nge nabyemera, uti ahubwo unagerekaho ngo aho kugira ngo mujye muri biriya ngo twahitamo ko musanga FPR ikagaragara. Nagira ngo nsobanurire aho hantu kuki ari uko ubibona, ni ukubera yuko kuki ari uko ubibona. Urabona twebwe duhunga sibyo, abenshi muri twe twahunze FPR siko bimeze. So mugunga FPR rero, FPR yari igizwe n'abande icyo gihe duhunga, yari igizwe n'abantu bari muri RNC, bamwe muri bo bakane bayibereye ku isonga. Niba abo bantu bari muri RNC bakaba bari muri FPR bakaba bari babayeho neza, kandi tuzi ko Kagame atajya ashyira abantu b'inyangamugayo ku gasongero. So nukuvuga ngo abantu ntabwo ari inyangamugayo, kuki ari bo bagomba kutuyobora? Ese nibo bazahora batuyobora gusa ntabwo dushobora kwishakamo ibisubizo twebwe nk'abanyarwanda? So niba kuki badushaka kuduhatira kwinjira muri bagakoresha uburiganya bwose bushoboka kugira ngo twinjire muri RNC? So nukuvuga ngo kuba RNC idashobora gufungura urubuga kugira ngo abantu bagire bate babe batanga bakwemera guhuza batayinjiyemo, ko bahuza ngo bashinge ikindi kintu bahuriraho bahurizamo imbaraga kitari RNC. Ibi ni ikibazo gikomeye cyane, urabyumva. Yes, nsanga ko RNC ishobora kuba imeze nka FPR, so ariko ikaba imeze nka FPR kandi yishanya ukundi mu gihe FPR yo inafite ubutegetsi kandi ikiriya cyo kidafite n'ubutegetsi. Kandi noneho nareba n'ingero abantu bamaze kugenda bapfa bavuga ko bazize RNC kandi RNC iri mu buhungiro bakagenda babura. Nkavuga ko RNC ahubwo ushobora kubona danger. Byaba byiza ukurikiye ukwica kugaburira kurusha uko wakurikira ukwica yabo kuraje. Si byose donc ibyiza ni ukwemera umuntu agakurikira Kagame ni hahandi, kuko mu gihe atarakwica nibura ashobora kuguruka. Nonese bari abo bavuga ngo RNC ngo barigitswa bagira bate, uretse kuyibeshyera bashobora cyangwa se kuyisebya. Akenshi byagaragaye yuko nta bimenyetso biba bigize n'iza speculation. Ubwo rero sinzi niba umuntu yabiheraho kugira ngo avuge ati burya nta kajyamo. Bon ariko ubwo se kukiziba kuri banza wibaza kukiziba kuri RNC itaba ku bandi ane mashyaka. Andi mashyaka apfuye katuvuge nka FDU cyangwa se ririya rya Ngabire, abantu babura bishwa na FPR babizwe. Ariko noneho abarenze babura mu buryo bamanzaganya kandi bagiye kuri mission mu buryo budasobanutse. Abandi bakavamo ukumva barashinjanya ibintu barahanganye, ese kandi noneho bahangana bose bavuga ko RNC ifite ikibazo cy'abantu bayiribereye ku isonga. Kandi nawe wareba ugasanga ni ikintu nawe udashobora kumenyeka. Nkwereka nk'urugero, RNC rwihishwa ikuruwe na Kayumba, ariko Kayumba ntajya agaragara. Uzasanga abantu bandi bari aho ngaho bakora ibintu gutyo. Ese Kayumba ni Imana ku buryo yabiriye mu gasongera adashyikirwa? None se niba adashyikirwa muri iki gihe gishaka abayoboke, azashyikirwa bamaze kumuyoboka ku ngufu? Byose banzu byibaza ibyo ngibyo. Ubwo nabyibaza n'iki byose ubwo nuko uzabitekerezaho umpaye ihurizo ryo kuvuga ngo
abantu aho gukurikira RNC byarutwa nuko bemera bakerura bagakurikira FPR kuko ntaho biba bigiye ntaho biba bivuye. tugomba guhindura u Rwanda rukagira amaraso mashyashya y'ubuyobozi bushya. bari abantu babaye muri ntibahezwa ariko bagomba kutuyobora abantu babaye muri ziriya system z'akarengane. Nta kindi gishya batuzanira usibye kongera kutuboha. Ni nayo mpamvu bakora kuri iyo. So tugomba kwiga uburyo duhuza imbaraga ibikozwe byose tukabisinyira mu masezerano y'uko u Rwanda ruzaba rumeze, uko ruzabohora abantu, uko bazabona uburenganzira bwabo, uko abaturage bazabona imibereho, uko baziyobora, uko amatora azagenda. Ibi byose bigomba kuba amasezerano, ntabwo tugomba gukurikira ngo agenda ya RNC se ni igiki. Bon, tugarutse kuri RNC wavuze yuko wavuganye na Mukankusi, kandi Mukankusi numwe mu bari mkisonga mu gutegura iriya nama, ko mwavuganye kubirebana niyo projet ya dialogue. We abandi bagenda bumbwira uti dore uko yabitekerezagaho. We icyo gihe muvugana yakubwiye ko ari mu icyo gikorwa cyo guhuza abantu. Ndakubwiye ko namubwiwe na Matata. Urabyumva? Matata ambwira ko ngo hari ikintu ngo Mukankusi arimo gukora, ngo agerageza gukangurira abantu kwegera societe civile, ngo baze bahure ngo baganire. Urumva ko ari RNC irimo gukora wa mushinga w'iki wa dialogue. None harambwira ngo kandi nzi ko ari wowe wagize ute wagiye ukangurira abantu dialogue. Ese barabikubwiye? Nuko yambwiye. Ndamubwira ntoye nireka nzabahuze. Nuko Matata yambwiye amuzana amakontakiti za Mukankusi. Ndamutelefona turaganira, ndamubwira nsasa rero ibyo mukora byose ntimuzagerageze gukora dialogue mu izina rya RNC, ntabwo tuzayoboka RNC mu mayeri. Narabimubwiye, ndamubwira icyo tugomba gukora ni iki. Dialogue igomba gukorwa itya, abanyarwanda kugira ngo babohoke, abanyarwanda bose bisanga. Icyambere hari ikintu ugomba kumenya, nuko icyambere Kayumba, narabimubwiye, Kayumba ashinjwa ubwicanyi, abantu bamuvugaho ubwicanyi. Kuba byonyine aba kwisonga ngo kandi arahuza abantu, bamwe bavuga ko banamuhunze, ibyo byaba ari ukugira gute gutuma ibintu bidakunda. Reka tugire duti dushaka ukuntu bitaba ishyaka, ahubwo tuba dushaka ibisubizo. Atangira kudefanda Kayumba ngo we yemera Kayumba ngo niwe ugomba kuba umuyobozi. Ndamubwira no, umuyobozi ntituramumenya, umuyobozi w'u Rwanda tuzamushaka muri iyo dialogue. Tuzamushaka mu bikorwa byo kwibohora, abayobozi bazazamuka, tuzabona ukwiye kuba umuyobozi. Nuko namubwiye. Noneho wagira ate ntitwabyumvikanaho ibyo ngibyo, ariko ambwira ko abyumvise ko dialogue igomba gukorwa mu buryo navugaga, ko kuvuga ngo reka tubanza dushyireho komite, noneho komite idafite aho ibogamiye ihuza abantu. Iyo komite kandi ntituruke mu ishyaka rimwe, ahubwo uturuke mu bice by'abanyarwanda bitandukanye, noneho bigende bitegura muri sosiyete, bizaduhuze, tuganire, tuzabihe manda mbese y'ibintu bigomba gukorwa. Noneho bizaduhuze nitugera muri ya nama ya dialogue, tukaganira, niturangiza tugatora ubuyobozi, tuzahite dusesa ya komite itegura dialogue. Inshingano zari ifite tuzishyikirize ubuyobozi bushya bwatorewe muri dialogue. Numva ariko namubwiye, numva nkaho tubyumvikanye. Ndetse nakubwiye ko icyo gihe maze hagiye hihuza abantu nk'abariya ba MRCD na Twagiramungu. Ndanabyamagana cyane ku mbuga, mvuga ko iriya atari bwo buryo bwo guhuza, atari kwishaka nk'abantu b'inshuti ngo dushyire hamwe. Ntabwo bizabohora u Rwanda, kuko baba bisize abandi hanze, kandi babandi hanze usize hanze nabo ni amaboko. Kuba mutumvikana kuri ideology ni ukuvuga ngo ni ukubera ko mufite inyungu mupfa, ariko inyungu zakabaye u Rwanda n'abanyarwanda babohotse. None si icyo gihe Mukankusi mubiganira gutyo yakwemereye yuko ariho ari gutegura dialogue icyo gihe? Kuko ejo bundi waratunguwe nyine bakubwiye bati dialogue utume mu nama izatumirwa mu cyumweru gitaha mu iminsi. Condo agushakira invitation, waratunguwe.
icyo gihe uganira na Mukankusi ntabwo yambwiye dialogue. Okay, ntabwo yambwiye dialogue. Yasaga nkaho ari just kwa kundi RNC ikorera uburyo bwo kugira ngo ishake abantu bayiyoboka urabona bari P4 bashaka nko kwinjiza abandi muri RNC. Niko yagusobanuriye. Yes. Ibyari gutegura ari uburyo bwo gushaka abayoboke cyangwa se abahura nabo kugira ngo icyari P4 kibe P5 cyangwa icyari P5 kibe cyaba P6 ibintu nk'ibyo. Nanjye ndamubwira ntabwo azakomeza kubaka RNC gutyo ngo nta kizageraho, reka dushaka ukuntu twakora dialogue n'insista. Urabyumva? None ariko ntitwabyumvikanaho, tuvuga ko tuzakomeza kuganira. So ibiganiro rero naje nsanga bakoze iriya nama. Ariko nyine icyo yagendaga akora yagendaga agera ku bantu ngira ngo ashaka abantu amashyaka yandayoboka ntuza zabo igikorwa cyabo ngo dukorere hamwe ntabwo ari tuganire turenge ibidutanya ahubwo dukorere hamwe. So dukorere hamwe rero ni ukuvuga ngo ni ugushaka abantu bakuyoboka. Yuri ishyaka ugashaka abandi ngo dukorere hamwe, ubushaka bakuyoboka. Yes, nuko nguko sigenda shaka ikintu ko twava mu bintu y'ishyaka rimwe rimira yandi, nkashaka ko ahubwo amashyaka azukwari akazavamo kwari twageza aho tugera. Yes. En tout cas birumvikana. Bon, urabisobanuye, usobanuye ukuntu wagize igitekerezo, usobanuye ukuntu wagiye ukigeza ku bantu hirya no hino, usobanuye ukuntu bamwe bagiye babyakira ndetse ahubwo bavuga bati ni ibintu bitoroshye n'uyu mwaka ndetse muri RNC muri message baguhaye ejo bundi bakubwiye yuko ibya dialogue muri opposition ari ukubyibagirwa. Condo yarabikwandikiye nabamaze kubona inyandiko yabyo ko ahubwo icyo tugomba guharanira ari ugukora dialogue hagati ya opposition na leta y'inkotanyi, ko dialogue hagati y'amashyaka arimo opposition ko yo idashoboka cyangwa kazi impossible. Ibyo mbese namaze gusobanukirwa ukuntu ibintu byagenze n'ingorane zajemo. Ahantu wanshekeje n'ahantu nyine wavuze uti mu gihe biriya bigikorwa na RNC sinagira inama abantu kubyitabira. Harya ngo ukwica harya ngo ukwica gutariye ngo arutwa na FR. Bon, bon, reka dusoze, reka nguha akanya noneho ugira inama wagira abantu abanyarwanda muri rusange, inama wagira RNC, inama wagira abateguye abakoze iriya initiative y'ejo bundi n'amashyaka ari hanze, maze dusoze iki kiganiro cyabaye kirekire. Murakoze cyane. Okay, inama nagira abanyarwanda muri rusange, ndagira abanyarwanda kuba barenga ibibatanya kandi kuba bamenya bahagurukira kurengera uburenganzira bwabo. Turebe buri ruhande uruhare rwarwo, twe kuhakana ibitureba cyangwa se amakosa twakoze kuko bidutera guhangana, ahubwo turebe ukuntu ntabwo uyu muntu agukandagiye akavuga ko atagukandagiye kandi wabibonye ko yagukandagiye, ni ukuvuga ngo ntabwo buba muri bwumvikane cyavamo umwana Rwanda. Icyaba cyiza ni uko niba ukandagiye undi wamenye kuvuga ngo mbabarira,
cyangwa se sinari nakubonye. So rero ndashaka kugira ngo abanyarwanda bagere kuri urwo rwego rwo kumva ko aho guhora duhangana ngo si wowe ni jyewe, cyangwa se si wowe ni wowe, si jye ni wowe, dushake ikintu kiduhuza, dushobore kubaka ubumwe, twange kuba ba sekibi cyangwa nyirakibi, dushake ukuntu twakiza u Rwanda, noneho twange n'umuntu wese ushobora kutujyana mu rwego rw'ubwicanyi. Turekera aho ngaho, hari abari mu Rwanda turekeraho, n'abari mu mahanga batumwa na leta turekeraho gusumbisha inda zacu ubuzima bw'abandi banyarwanda, kuko mu bintu biri ku isi nta na kimwe dutwara, byose tubisiga aha ngaha. Dukora uko dushoboye kose tumve ko u Rwanda n'abanyarwanda aricyo kintu gifite agaciro kurusha ibindi byose uduhenda abana badushukisha. Noneho tubashe gushyira hamwe dukize u Rwanda. Nkaba mbakangurira ko twitabira dialogue, dutanga ibitekerezo, tugerageza gushaka ituhuza, kubaka ubumwe, aho gukomeza gutandukana, duhangana mu bidafite agaciro, cyangwa se turengera leta kandi duhiga izatwica twese. Naho kuri RNC icyo nababwira, barekera aho ngaho kuyobya uburari bwo kwifuza kumira andi mashyaka bakoresheje andi mayeri. Icya mbere icyo nashaka kugira ngo nibutse ni uko RNC ni nk'ikigare kidafite feri. Umunsi umwe gishobora kuzagonga abakirimo bagapfa. So rero ndasaba kugira ngo musubize amaso inyuma, mwubahe abandi, dushobore gufatanya, twige umushinga ukiza u Rwanda, twe kwiga umushinga ukiza abayobozi ba RNC. Ku yandi mashyaka, iyi nama nabagira nuko simbagira inama yo kuyoboka RNC cyangwa se kwishyira hamwe amashyaka atatu angahe, ibyo no gukomeza gutakaza igihe. Mureke tuganire, mwemera abandi, mwe kurwanira imyanya mudafite kandi mutazabona. Kuko nukomeza kuvuga ngo ndi ishyaka, ndifite komite, ndashaka kuzaba perezida, nintagira ninjya muri nifatanya n'abandi bazatora undi gihe bazantora, bizarangira mwese ntawe utowe kuko ntawe uzatsinda. Mwese muzatsindirwa ku rugamba. Ubwo rero nkaba mbasaba kugira ngo mushakishe ukuntu mwunga ubumwe, murenge ibibatanya. Niba hari uwo mwanga nk'umunyarwanda wabafudikiye cyangwa se wabakoshereje, mukunda u Rwanda kurusha. Kubateguye iriya nama rero, icyo nabasaba, ndabasaba ko si ibyo mvuze byose kuba narapinze cyangwa se narahakanyije imyanzuro mwafashe, si uko ntemera ubumwe bw'abanyarwanda no gushyira hamwe, nuko nanga ikidobya. Ni ukuvuga ngo iyo uri buvoma amazi, iyo uri bunywe uyarinda kuyatoba. Nanze ko mutoba ibyo tuzakora dialogue ihuza abantu kugira ngo bashobore kubana. Nimuyikora mu rwego, nimukomeza nk'uko mwayikoze mu rwego rw'amacenga kugira ngo mwibonere ibyo mushaka, bizarushaho kubuza abandi bose kuzitabira dialogue ikindi gihe izaba ikenewe izaba yagashobotse. Nkaba rero nsaba kugira ngo simbabuza initiative mwakoze, nubwo ngewe mvuga ko mwanyibye igitekerezo kandi ntimunashyire muri gahunda, ari igihe washobora kubafasha kugira ngo nibura ibyo mutategura neza mubitegure neza kuko mbifite bimwe nabibahaye. Nkavuga nti byari kuba byiza dukosoye aho mwakoze nabi, tugashobora guhuza, noneho tukazategura dialogue nzima ishobora gukiza u Rwanda. Kugeza kuri ubu ngubu simbabara nk'abantu batakwisubiraho, ndababara nk'abantu mushobora kwikosora mugatekereza ku Rwanda aho kwitekerezaho ku giti cyanyu. Numvise bavuga ngo abenshi ngo barashaka kuba abayobozi, niyo mpamvu badashaka kuzanamo benshi. Niba mushaka kuba abayobozi mukaba mushaka guharanira impinduka mutari benshi, nimuziharanire mwenyine, noneho mugende muba abategetsi, abandi tuzabayoboka. Ariko niba mushaka gukoresha abanyarwanda, mureke abanyarwanda bagire ijambo n'ibitekerezo n'uburyo mu bikorwa, kugira ngo bashobore no kuba bagenda
bagabanya umuvuduko munini cyane abifuza kuba abayobozi babo bafite. Ndumva ari ibyo navuga, nkaba nifuriza abanyarwanda u Rwanda ruzira ubwicanyi, u Rwanda ruzira igitugu, u Rwanda ruzira akarengane, u Rwanda ruzira ubukene, inzara n'ubushomeri. Murakoze cyane. Urakoze cyane rwose, uduhaye twese inama nziza tugomba kuzirikana. Ubwo nizere ko n'abakurikiye iki kiganiro bose bazashobora kugira feedback, bakatubwira icyo babitekerezaho, cyane cyane bakatubwira uko bateganya bumva dialogue yaba nyuma yo kumva iri sesengura ryawe. Uwo ndagushimiye rwose Bwana Richard Ringuyeneza Kayumba, nizere ko nabivuze neza. Richard Ringuyeneza Kayumba, ndagushimiye cyane kuba wafashe umwanya ugaturuka ruhande ukadusobanurira ibintu byose uko byagenze kuva wavuka kugeza magingo aya, ugiharanira yuko abanyarwanda bakumvikana. Imana ikomeze gufasha. Murakoze cyane umunyamakuru, namwe mugira amahoro. Urakoze rwose. Sawa. Yewe turahavuze cyane. Baye saa sita. Bibaye saa sita, byakabije cyane, byakabije. Bon, ubwo tuzongera muri iyi minsi nzagipubliya, nzaguha link, hanyuma mbese tuzongera tunavugane no ku bindi wenda nta kibazo ducumbura. Sawa, murakoze. Cyane rwose. Sawa, bye. Aho sinakuruhije. Wanduhije iki? Oya, nyine ibibazo nakubazaga ni byose nibyo wagombaga kumbaza. Nibyo wagombaga kumbaza, ahubwo iyo utambaza ntabwo ari kuba ukoze akazi kawe. Oya, ni ubuhoro, twizere yuko nta kibazo tuzaba twumva. Nta kibazo. D'accord. Ngaho mugira amahoro. Ngaho merci. Sawa, bye. Icyo cyari igice cya 8 ari nacyo cya nyuma cy'ikiganiro Radio Ijwi rya Rubanda yagiranye na Bwana Richard Ringuyeneza Kayumba. Iyi ni Radio Ijwi rya Rubanda.